nizeye ko muri leta zunze ubumwe za Amerika hari uburyo bw'imibereho kurusha mu bindi bihugu. Nshobora gukorera amafaranga umushahara ku isaha usumba uwo muri Malaysia. Ikindi kandi ntabwo bamfite nk'igihe nari muri Malaysia. Ntabwo bamfite rwose. Muri Malaysia ntawutinyuka kujya hanze adafite pasiporo cyangwa se ikimuranga. Hano urigendera nta nkomyi. Birasa nk'aho ubuzima bwakoroha hano. Ndamutse mbonye akazi kandi nkamenya ururimi. Bamwe muri bene wacu cyane abakuze, bamwe muri bo bumva bakwiga Icyongereza. Icyongereza ni ngombwa cyane. Kutavuga Icyongereza ntacyo byagutwara. Ariko biraruta kwiga Icyongereza kubera ko biguha kuvugana n'abantu bavuga Icyongereza, ushobora gutembera ukajya ushaka hose, kuko muri iki gihugu Icyongereza kiravugwa.